Nje mbafite prudence umufuka wuzuye. Uzifite hehe? Mu rugo. Mbafite prudence ishamwa abasore mwe muzaze mbihere prudence. Eh. Prudence ziba zihari. Natungwa n'iki se? Nacurujaga pipi natungwa n'iki? Cha bu profete mbonye bwa Noheri. Njye umuntu uzonya kuvuga Noheri ni umu profete. Azaba mbabaje. Ura ninzererezi yani batsindana kagugu. Abakozi b'Imana baba barambaranye mu muhanda baba. Ese nawe wemera kana abakozi b'Imana? Ngo kandi ariko bavuga ko ari abakozi b'Imana, abakozi b'Imana bahese. Uriya Noheri ntirirwa harakagugu anwe inzoga. Ajya na kabenze. Ejo mundi ntari ari kurya ikiro cy'akabenze ari mu kigarama. Ese kurya ingurube se n'icya? Yari kurya ikiro cy'akabenze ari kurya kunywa na primus. Arakimara subwo? Arakimara kandi yongeze. Ya kimaze nta bushobozi ahita yakapeta imitsingi yabake. Nuko abantu b'abakozi b'Imana kuri ubu aribo bari kwigira imbwa. Barimo kwigira iki? Bari kwigira imbwa. Mhm. Impamvu bari kwigira imbwa abakozi b'Imana barahura mu nzira bakarwana mu isoko hari batsinda. Mhm. Niho bahuriye. Mhm. Bambikana ubundi ibyo bintu mbizi ku bagore, abagore nibo mbiziho bafatana mu nzira bakarwana ariko nk'abantu b'abagabo ba pastor bagahura ngo nabakozi b'Imana bose batanze urugero rwiza. Twabafashe nk'inzererezi bariya nta mukozi w'Imana ukirimo. Uyu mwana none afite base bagaye. Ubwo ngo afite batatu. Batatu? Eh. Ego komana. Nje uratuma mbishye. Nyine ni kwa kundi. Umuntu abaziranye n'abasore benshi. Ariko muri abo basore benshi abarimo ise uwo mwana. Ni wowe umuzi? Ni nge muzi. Ariko abandi baravuga ngo mfite ngo base bangaye. Ubuse unyishyura inzu niwe papa w'umwana. Naho abandi bose ni inzererezi zigendera. Ziba zishaka kurongora gusa. Uwishyura inzu niwe nde? Uwishyura inzu ni papa w'umwana wanjye Munezero. Aranamukunda disi. Urumva niwe wishyura inzu. Ubwo abandi bishyura iki? Abandi rero ni ukubunza aya mabyabo nyine. Bakaza ngo barankunda nta kintu bamariye. Ubwire nibishaka ndamuzi, sibyo? Ariko ura mwana ura mugore yabanaga n'umutipe witwa Jean Dodie. Ura mwana nuwe n'ubu uyu mutipe ni umufasha. None nagiye kubona mbona aje kuri social media ngo umwana nuwa Theogene. Oya aho ngaho yaramubeshye rwose. Nyine umufite ni urugero. Si uri mu kazi? Uvuye ku kazi ntuzi umugore usanze yicaye mu idivashi akaguru ku kandi yamanitse ari kuri televiziyo kandi ubwo nibwo akihagera bavuye kumugira gute noneho ukibwira ko umugore yahoze aho agategura ameza ntumenye ko bamurongoye kandi yiriwe muri roge Yes, rekana nyimba suza ndese bifurize gukomeza kubwa neza wa muri mudukurikiranye. Umunsi ku munsi mabwira ngo nyamuneka mukomeze mukore subscribe kwa numata yikoze kugira ngo twuzuze abantu 130 urabona ko aracyabaraho baki cyane ndetse mbwira ngo abayikoze mwese mwarakoze abatarayikora nimwe musigaye nyamuneka dutezanye imbere. Imbere yacu murimo kureba hariho Diane aho yaje kongera kutuganiriza. Nize neza ko uyu munsi noneho umeze neza. Meze neza nta kibazo. Turimo ku minsi jana hariwe kwibuka abacu bajeje Jenoside yakorewe abatutsi. Ushize ari kiganiro raduhaye itubwira ku bamya bwawe. Emva ni mbashe kugira ngo ihanganishe. Nakoze. Ariko uyu munsi twigarukiye kuri ya mihanda yacu nyinshi ishaka kugira ngo nyine tujye tuganira inkuru ziba ziriho, inkuru ziba zirimo kuvugwa hirya no hino. Ariyo mpamvu ushaka kugira ngo duhere ku nkuru ejo wundi nabonye. Iyo witwa nibishaka umupasiteri kandi wambwiye ko umuzi cyane ndetse uzi na byinshi bye uraza kugarukaho uburyo umuzi nibishaka umuzi gute
nibishaka muzi hari batsinda muzi abana n'umugore hari batsinda witwa Delphine yego ba uwo mugore ariko sinzi nimba bakibana barabanaga umugore yacuruzaga imbuto hariya mu gasoko mu gasoko kibatsinda ubwo hashize igihe kingana gute hashize nk'amezi nk'atanu Amezi atanu babana mu buryo bwemewe n'amategeko cyangwa n'ibyaha ndusha usanga abantu bikiri yarazaga akabayo nk'icyumweru ubundi akongera akagenda kuko twari duturanye twari duturanye ngiye ntaraza mu Kiyovu nari ntuye hari batsinda hafi n'urusengero niho nari ntuye bari bafitanye umwana nta mwana bari bafitanye ubwo ni bari abafiyanse bisanzwe bari abafiyanse yazaga kumutikura akongera akagenda so umusore se nyine ni umusore nuko nabonye ejo bundi bazanye umugore ngo barabyaranye kandi uriya mugore ntagaruwa mwana ntagaruwa none se aka kanya niba warakurikiranye amakuru yabo aracyabana n'uwo mugore ntago bakibana ubu yagiye gushaka undi indo yagiye gushaka undi kuko uwo mugore ejo bundi twarahuye hari batsinda arambwira ngo ntagakizayo uriya mugabo nibishaka ntagakizayo ntabwo akihajya yashatse undi bivuga ngo barashwanye ubwo rero barashwanye ashaka undi uriya yashatse ni uwa gatanu nibishaka uriya ni umugore wa gatanu ese barafite imyaka ingahe wenda bitewe n'ukuntu wamwitegereje cyangwa se uburyo amubona ntabwo nyizi gusa nuko icyo muziho nuko akunda kujya kuri kamera yanywe itabi nibishaka acoma agatabi kamwe bajya bavuga ngo nakinare agatabi akakubitira hari batsinda hari akunda kuvuga ngo yagiye gusenga ntihakanywera ese buri abihuza gute no kuba avuga yuko abwiriza ubutumwa bwiza cyangwa se avuga ko abwiriza nanjye byaranyobeye pe niba umuntu ashobora kuba avuga ko anywa itabi umuntu kavuga yuko ashobora kuba arongoye abagore batanu kandi ni ibintu imana nayo iza neza ko itakwishimira kandi ngo agahanura noneho ikintu kimbabaza ni uko hari abantu abo hanze ngo abeshya ngo arahanura ese ahanura ubundi ate kandi yirirwa mu agura naho agura dani hiri ndahazi muri botike ntabwo urimo kumubeshyera ko ntabwo ndi kumubeshyera ibyo bintu se sinkunda kubivuga ntabwo ari ubwa mbere mbivuze uramuzi neza ndamuzi neza nibishaka n'ejo bundi twarahuye arambwira ngo ndi kumuharabika yaba azagukubita njye ntabwo yankubita nanjye namukubita nkubise njye yafata mu mashingo nk'uko yafashe noheri kabanza nawe ugira amahane diya ngira amahane iyo uyanzanyeho nyine nanjye turaguruka ubwo ejo bundi tugiye kubona tubona inkuru y'umugore tutazi aho avuye twumva ngo uburyo ngo yamubeshye ngo akamubwira ko ngo bazamusengera ngo bakajyana ngo mu butayu ngo yagira mu butayu ngo bagakorana amasengesho ngo yo kwiyiriza ngo amasengesho yo kwiyiriza nayo ngo akaza kurangira ngo niza nibishaka akaza kumusaba yuko ngo amusengera ngo amaze kumubwira ko agomba kumusengera ngo ategeka umugore yuko ngo akuramo imyenda uriya mugore byo ni ukubeshya bareba bamukoresha bashaka kugira ngo reka sitori tuyijyemo neza uburyo yayivuze muri uriya mugore reka nkubwire uriya mugore uriya mugore uriya mwana ni uw'umutipe wa hariya I Kanombe mu Busanza ntabwo uriya mwana ari uwa nibishaka ibyo rwose reka nkubwire nibishaka ndamuzi sibyo ariko uriya mwana uriya mugore yabanaga n'umutipe witwa Jean de Dieu uriya mwana n'uwe n'ubu uyu mutipe niwe umufasha none nagiye kubona mbona aje kuri social media ngo umwana n'uwa Theogene oya aho ngaho yaramubeshyeye rwose reba uwo mwana ariko ataza kugira aho ngaho yaramubeshyeye impamvu mbabwira ngo yaramubeshyeye nuko uriya mwana papa we muzi papa we ni umutipe nzi nagiye kubona mbona ntuza uriya mutipe duturanye mu Kiyovu samugakire amushyize kuri cano yeyo ndanamubwira ni uyu mugore ndamuzi yego nawe uzamumbaza none se ibyo kuba ngo barabyaranye urumva erega yaraje yiriza ngo umwana ngo nuwa nibishaka arabeshya arabeshya ahubwo buriya ni akantu bamuha kubise
kugira ngo aze kubeshyira nibishaka kuryo umuntu azagategura ikinyoma kanarira akagaza urya mwana nagaruwa n'ibishaka uriya mwana nagaruwa nibishaka ndabisubiramo kumagura biri bazabimbaze ndabizi bari buntu ariko ntagaruwe sinabibwiye na sam nyuma itukongera tukabona indi nkuru ivuga yuko ngo ra mugore ngo bamubeshye ngo yabeshye yarabeshye nyine uriya mwana ntagaruwe ni kwa gushaka nyine kuza guharabika nibishaka baje bavuga ibintu biriho urumva bavuge nkuko mvuze yuko muzi ndamuzi ko yabanye n'uwo mugore ariko atamuteye inda ntago yigeze amutera inda nuri ya kandi waje kwa nusa kwa uriya mutipe ntago ari umugore ntago ari umugore bageze babyarana bivuga ngo no kumusengera ntigeze amubona ku maso ura mugore kandi ngo barajyanye niba ari hengo mu aramubeshyera rwose pe nukuri aramubeshyera kuryo umuntu ishira y'igisebo cyo kuvuga ngo naryamaye n'uyu muntu ngo yarandonga mvasha ntibamushuka se ntibamuha akantu akantu z'icyo gakora hariya nakubwiye ikintu bakamaye nanye nkajya kuvuga ibitari harya nayo barakaguhaye azi byakugenekeye gute indambi y'amafaranga we nago yize Yongo yaramaye amafaranga nanye wenge kuvuga ngo yaguteye nda nawe nabonye inkuru kamarade ngo byagenze bite kamarade nawe araza ewe asubira bari baguhaya ngai koko mbwiza kuri dia utagiye ku rundi byararangiye nari nifitiye nakariro na kiyo nifitiye nyine banyihera senkane nyine senkane yose ubwo ndo yaguhaye yongwe senkane afunze cyane Naurarira. Naurarira mudamu nawe mamukubisa ifaranga ngo naza avuge ko nibishaka yamutenda. Nibishaka uriya mwana ntagaruwe pe. Ntagaruwe. Nawe bagoheza amafaranga urarira koko. Washyizemo nakantu. Ako ngiye nageraga mu buriri nkabyibazaho. Avuga se ko amafaranga ashize narabeshye n'ubundi. Biragenda bite? Ukabura ikindi kintu cyo kubeshya ngo baguhate. Hakiburanye ni. Nyomuza kwemera ukuri. Ni ako navugishije ukuri na mama Pasteur Musaba Imbabazi. Ehe. Ee ndamubwira. Yabyakiriye gute niba mwaraganiriye Asia? Sha Asia nta kibazo ajya agira. Asia Musabye Imbabazi araziguha. Mhm. No se wabonye nta mushyize no kuri profile. Ubukara kanya umuye kuri profile ngo akunda abone ko umukunda. None se ntamukunda. Mana nje. Ndamukunda. Kuko biriya akora muhe mukiriya kumwe mukira se hari ndezo yampaye ese ubwo ni ngombwa ko yari kugweza ndezo ubundi rero kumuhamagara nange namubwiye ko bancutse sibyo kandi abancutse arabaze bari abancutse bari basanzwe bafitanye ibintu by'amabifu by'amabifu harimo korode harimo nayongwe yego nuri wa marinette ufite itorero nimba arinde wa marinette n'indera ah mugaba w'inshuti ya Claude sibo baje kundeba se kagugo eh nibo baje kunyirebera bose barashorana baraza baza baparika imodoka barabanza abantu bita bibiri ngo ninge kugura amata kuko nkunda amata ndagenda kuyagura ndabanza ndayanywa none se ikibazo ni se nibaza niki wavuze ko wari wanywe akantu kandi ubushize twize ko nikigano uvuga ko utanywa inzoga akantu nari nanywe se zingo nkwe inzoga ntago nkwe inzoga ubwo nkunda amata ubwo nkwe yamatuza kubeshya abanyarwanda nkwe yamata kandi umuntu yakubonye abone umeze nk'umusinzi shaho ya nambara rinete nuko mba naze sisi iyo mfite umwana sinzambara dazi ni hera story rero yejo bundi buryo story yejo bundi rero abakozi b'Imana baba barambaranye mu muhanda baba ese nawe wemera ko abakozi b'Imana ngo kandi ariko bavuga ko ari abakozi b'Imana abakozi b'Imana bahese uriya noheri ntirirwa harakaguga nkwe inzoga arya n'akabenze ejo mundi ntiharari kurya ikiro cy'akabenze hariya mu kigarama ese kurya ingurube se n'icyaha yarari kurya ikiro cy'akabenze ari kurya kunywa na primus arakimara se ubwo arakimara kaniyongeza iyo akimaze nta bushobozi ahita yakapeta imitsingi ya bake ahita yakapeta imitsingi ubwo kunywa na peta imitsingi amara primus agahita yakapeta imitsingi ejo bundi naramubonye yiteretse ikiro cy'akabenzi asubwo se ukumara mukobwa bari niba ataraguhaye arabizi ko mvugisha ukuri ubwo mba nabibonye naye namubonye nanjye naye nibereye ahantu ndi kwirira tambwira ko nawe waryaga ko nanjye njya nsohoka ariko nanjye njya nsohoka nkirira
Yego. Ukimeza neza. Sinamubonye. Namubonye mu rugarama, mu rugarama. Urazi? Urazi mu kigarama. Ndumva ndahazi ugeze yari yanuza bayitanisha. Niho yari kuri rakabenzi. Ubundi akunda kunywera kwa Sori nakaguko. Cyangwa ibatsinda mu kiderenga. Nihabari kandi ubwo ava kuri kamera nikote agahita yikatiriza abatsinda mu kiderenga. Ngo numuvuga butumwa, numuvuga butumwa wa. Ya bavuga butumwa bikije basigaye bantera n'iseseme. Ubwo ejo bundi witwa Noheli inshuti yawe abageze gutya ravuga ati njye Imana yamaze kunyereka yuko witwa Sia nazamurongora ahubwo yandemeye undi mugore mwiza ariwe ari yakuru. Ari yakuru. Wayibonye gute byo? Ari yakuru se yamushoboze iki? Yabona ubushobozi bwo kumutungure. Kandi Imana igomba kumukorera. Imana yihisa ako kuce ajya ava mu kabari akavuga Imana. Uriya nta mana agira ntayo nta byabayeretswe. Abonye niyogoshesheje noneho. Iyogoshesheje nk'umuntu uvuye imageragere. Ntabwo wabiho. Aratubwa ati noneho kusaze. Yabaye musaze neza. Noneho ejo mundi yafashe ibigunda agiye gutwika mu gihuru ngo ari gutwika ngo nibishaka. Umukozi w'Imana atwika mugenzi we. Ngo ari kumutwika ngo ari kumena amazi ngo niyo mpamvu bari bagiye kumukubitira batsinda ariko we nuko utaruhara. Bamufashe mu mashinga umwe yafashe hano ndafata. Ubwo ni weri nde nande? Nibishaka hamwe n'undi mutipe mugufi ya ureshya nk'aya meza ntazi uko yitwa nawe. Mugufi ya niwe bari bagiye kumukubita. Ariko abantu barabinenze, impamvu abantu babinenze. Nuko abantu b'abakozi b'Imana kuri ubu aribo bari kwigira imbwa. Arimo kwigira iki? Bari kwigira imbwa. Impamvu bari kwigira imbwa, abakozi b'Imana barahura mu nzira bakarwana. Mu isoko hari batsinda. Niho bahuriye. Bambikana. Ubundi ibyo bintu mbizi ku bagore, abagore nibo mbiziho. Bafatana mu nzira bakarwana. Ariko nk'abantu b'abagabo b'abapasiteri bagahura ngo ni abakozi b'Imana, bose batanze urugero rwiza. Twabafashe nk'inzererezi bariya, nta mukozi w'Imana ukirimo. Kandi bose ni inshuti zawe, ariko bo bana baguterese bari bariya. Bose ndabazi ni inshuti zawe. Baraguterese kuko uriya Noheli we ntago yantereta ngo bivemo. Ah, kwako mwaturanye ubwo niyo mpamvu. Twaraturanye noneho dukubitana mu nzira buri munsi, hareka gugu, yisindiye. Akanuka ngo ndagatu. Aranuka ngo ndagatu. Umuntu w'umukozi w'Imana aratukana. Uzikona buriya Noheli aratukana. Naheratukana ngo iki yaranutse ubushize ngo ndagatuka ngo dedi murungi ngo akunda kunyita murungi kuko nitwa murungi Diane. Akunda kumbwira ngo dore kagatuka ngo ni murungi ibase umuntu w'umukozi w'Imana koko nari narabishe none ndabivuze. Umuntu w'umukozi w'Imana ujya mu kuri shisho media akabwiriza abantu n'abantu bo hanze akababwiriza ubutumwa bwiza atuka umuntu ngo nagatuka sunda gatiki ngo nagatiki je yaranutse ngo ndagatiki kanduka magaze kuri bushara uzajya kumurega nawe ntago re anaregana na uri rwose yabaye umwanda kuri izimbuka nkoranyambaga nokuri cyangwa bikoreshwa n'ubusinzi nyina abayanyenye abafata za norese akanywa gasara nese ntago wabonye ikintu bamwongoshe ngo yaramaze kunywa byeri ajya kumu kumuntu wogosha ara mu kiyo vati nkurira aho uyu musatsi. Barahita bamwogosha kuriya. Berase byose twabifata nk'ihungabana ashobora kuba yarageze. Ni ihungabana ariko se wowe atari ihungabana umuntu muzima aratinyuka akavuga ngo azarongora hariya kuru. Afite iki se afite ubuhe bushobozi? Ibi ushaka azajya kwa Dorimboga. Neza afite ubuhe bushobozi aberanye na Dorimboga ahubwo uriya. Niwe baberanye. Shuwa yeze se ntago nambe na showa yes ubonye urugero rwiza rurwa ubona badahanyisha ubwenge se ubwo subwo umuntu w'umuprofete nanuza no mu komedi ubwo nawe uravuze ni profete yo ariko avuga cha nta bu profete mbonye bwa Noheli nge umuntu uzonya kuvuga ngo Noheli ni umuprofete azaba mbabaje ura ni inzererezi yani batsindana kagugu umuntu utukana birabitutsi hakubona udukote aba yambaye turadukote rero nguha amakuru turadukote aragenda ahantu bakodesha agakodesha agatanga bitatu bakamuha ikote ejo noneho ikintu kimbabaza arari kodesha agahita ajya mu kabari akarisindana nese ntihari iryo yari yasinze ejo bundi yambaye
akarikuramo akagibagirirwa mu kabari bakaribeka kwa sorina yarasinze yambaye ikote na ka kantu bashyira hano arasinda arita mu kabari bararimo bese se wowe ibyo bintu ubibona uri reka nge mihanda mbanyiriho cyane mba nazerereye nawe rero turagukema banazerereye nge mba ndi hose ufata ukavuwa ukajya hose mba ndi hose mba ndi gukontrola umva reka nkubwire noheri ntabwo reka nkubwize uko nawe nzagupererezaho nzamenye isano ufitanye na nuzana noheri noheri urana umushinge nago ndumushi urana umukozi wi ntaje ndumva uri kumuvuga neza uhuru nago namuvuga neza kuba ko duturanye ibikorwa bye ndabizi niyo mpamvu rero noheri abakobwa bose yarongoye ndabazi ko yavaga kubarongora bakabimbwira sibyo ubwo se cyukora nta mwana arabyara mugasoza akaba arasokeramo urakaza akaba arasokeramo ni harakaguko bivuga ngo narava ku muco wo kutanywa ibisindisha none se ubu umve n'ukuntu atagira n'isoni bamufashe video ari kubyinana n'umukobwa tuzi ko wenda agiye kubireka agakizwa none ntiyabiretse ejo wundi arayi kugira ese na video ni ya kera atarakizwa ni ya vuba yabanje kubyiniraho bita kwa sikitu kandi wa musore nabonye ari mwiza ramusore ni mwiza ariko kuba gutukusha kuba nagukunda ahubwo yarabuze uburyo ahubwo munagahuza aranuka se yewe turahura ahubwo akantu kakampindanya gusa akampuka ibitutsi bitagira uko begera aba yambaye udusu ariko ubu ni mwakundanya koko ngerahoze mbareba ngerahoze ntabwo twakundanye pe nukuri arigenza abakoresha ikiganiro muri kumwe nyambara usubiye yabyemera nicyo kibazo uzabimusabe ntabwo yabyemera zabimusabe kuko ashaka kutubwira nawe amanuza yawe amabi yawe tukumirwa ikibazo ngiye ntaganze cyane ninge umuzi muzi we atanze muzi we atanze ubwo yarakira umuvuga butumwe cyangwa atarabijyamo ataranabijyamo ataranabijyamo ibatsinda ndamuzi muzi atoragura ibitoki hari ibatsinda yatoragura ibitoki ubwo ari umusyaza ku mutandiko kumutandika abisi yarabisyagaga ku modoka babandi babizana akabicuruza cyabindi bafunga imifungo nange najyaga muhahira ku mufungo bamushaga ibiceri yego yaracuruzaga yacuruzaga kuri 200 umushandiko w'ibitoki nawe ukamugurira umugurira nyene si byari bizima se uwo niyo mpamvu usigaye umusuzugura kwa ko yamaze kugira ku wundi rwego asiga kurusha amafaranga yayo asiga kurusha izina uteka mutwe kubeshya asiga afite abantu yirirwa ngo asengera ariko uzi ko nawe ngiye kuziga gusenga nuko ntabyo nzi ubundi nkajya nsengera abantu nanjye bakanyihera ku makote ku mafaranga ngo amakote yambara ngo ayakodesha niwumva ko yanakwibuka kandi nabonye nambara neza uko agiye gukora ikiganiro akodesha ikoti hari ikagu gusa se wakodesha akodesha ikoti bari muhera bitatu ese wari uzi ko ari amakoti ari ayo bayaguze oya wenda ese ikote rya bitatu rikodeshwa bitatu ko numva ryo nyine kubera ko uwo mumama aragenda akamubwira ati ngiye gukora akaganiro ntizamuhereza agakoti akamukubita bitatu ese bitatu sayo hakora no kugira umwenda wirirwe mu iduka bundi wari muhereza akaryambara ariko uko agiye gukora ikiganiro yambara ikote wejo uzamubona yambaye icyatsi ejo bundi umutuku ubururu akaba ariyo mpamvu wirirwe murwanya gukora ibiganiro byo kumurwanya ntabwo murwanya kubera ko impamvu si murwanya ahubwo ibikorwa bye bibi nibyo tuba turi kuvugaho ntabwo ari ukumurwanya nese ugiye mu kabari ugiye kunywa cya pirimusi uvuyeyo ngo ndi umuhanuzi ese kunywa inzoga ni icyaha nese ubu ngubu abandi bapasiteri bose kuki batajya se kwa mwarabonye abyinana n'umukobwa mushaka abyinane n'icupa aranasunda agagera hasi agasunda no kwinyarira yesu ushaka abyine gute niba ari ibyo azi kubyina none se kuki ava kubyina si icyaha twese tujya kubyina kuki ava kubyina akajya mu kabari washatse kugira ngo umubyinane arabyanga ahubwo utangira njye ntabwo nashatse ko tubyinana kuko sinkunda no kubyina kundi iki wowe nkunda kwicara nkareba gusa ibyo abyina si byo nkunda njye nkunda indirimbo za kinyarwanda ubwo uba wicara wo nywa amata kandi ukaba ariko nta mata mba ndi kunywa panashi nawe nzakugaruka njye ninywera panashi hari kagugu
aho bita kwa Skito niho nkunda kugiye ntafite umwana ariko asuheruka mu gihe cyangwa meruka yo kukubona arabyaye mfite umwana ariko iyo ntarabyaye simvuze ngo sinjya mu kabari nkajyamo nkajya kwirebera igisope ariko ntago njya ngo inzoga kwa Skito nuko abantu banzi babivuke nje ntago njya ngo inzoga pe marabizi ko ninywera panache kwandwaya amaso ubwo nkwa zingahe mwebyiri zonyine nk'abantu jojinde ubwo iyo mbonye nk'ikigabo kikangurira mpita nyitegeka kungurira inyama kuko ipanashe eshatu sinazimana ntamutegeka ningurira inyama nka nkwirira inyama nawe ubwira igikiro rero nkunda inyama njye oya ntago ikiro nakimara inusu akanusu uhita ukita akanusu konyine nkwita nkamiragura akubwo dia ubwo siyo ubwo izyama sizo bagutereye hinda koko sha nkunda inyama pe mana yanje kwa nikundira inyama mwiza ukuri hari umukozi twiye gukora ikiganiro anera sora mbwira uburyo ngo umutipe ngo yangwa yagi ngo amutena ngo kuno ngo yamushutse ngo akamujyana ngo mukabara ahantu ngo akambwira ngo batahane ngo bahagera ngo atajya kumbwira ngo uburyo ngo bibagiye ngo kondo ngo kandi ngo nago yasoka ngo ajye kwizana ngo burije umukobwa nyine ngo akangana eh babakoreya yego amutere none kubera inyama je nago ane inda kubera inyama yakareka inyama inusugura 2400 hariya ubwo sibwo twaciringa ahubwo kayama nkajya kugurura ariko utambwe ngo dukore ibintu ngo umeye ikisi haze ko nyine umva ndi bakobwa bavuga yuko kubutere nda ngo umuntu bamutere nda ngo yirangayeho ubwo nawe wirangayeho njewe eh nje narabishakaga arabishakaga banambwiye ko ufite abagabo barenze bangaye bose ngo bitirirwe umwana wawe njye ntago ndakabate uyu mwana none afite base bagaye ubwo ngo afite batatu batatu eh ego ko mana njye uratuma mishya nyine ni kwa kundi umuntu abaziranye n'abasore benshi ariko muri abo basore benshi abarimo ise uwo mwana ni wowe umuzi ni njye muzi ariko abandi baravuga ngo mfite ngo base bangaye ubuse unyishyure inzu ni we papa w'umwana n'abandi bose ni inzererezi zigendera ziba zishaka kurongora gusa uwishyura inzu ni we nde uwishyura inzu ni papa w'umwana wanjye munezero aranamukunda disi urumva ni we wishyura inzu ubwo abandi bishyura iki abandi rero ni ukubunza ya m**a yabo nyine bakaza ngo barankunda nta kintu bamariye asuka nta kintu bajya bakumara mu buryo bwo bw'amafaranga erega mbere nari mwiza nuko mbonye naracupiye narabyaye imibereho iba mibi ariko mbere nari mwiza ariko mbere ari icyuki kubanzi nari mwiza gusa n'ubu ngubu nuko urabona umusatsi waracupiye kubundi imbere nari mwiza ise w'umwana twamenyanye ngiye kumuhahira inyama ise w'umwana mwamenyanye ngiye kumuhahira inyama akugurira kanuso nawe akajya nyongeza ahubwo eh yari yakoraga muri bushe eh uhita ujya kugura inyama cyane najyaga kugura inyama abona igikobwa cyiza cy'inzo cyane mana ya najyaga kugura inyama rwose ese ubwo bahungu bakubwiraga ko bagukundira iki bankundira iki se abasore bankundira nakundwaga n'abasore bafite amafaranga ariko kugira ngo bayarekure ari bibazo ubwo nawe ubwo rero ntiwagugwa uzi kurya amafaranga y'abahungu ese umuhungu wamurya amafaranga utamuhaye bigakunda ese ushaka ko umurya amafaranga n'umuhe wowe ese amafaranga uburya n'ayawe umuhungu utamuhaye ku gitsina ntago yaguha amafaranga ntibyanabaho ese washaka kurya ibyo abandi utahiraho wowe utahiraho nyine ah wese yungukire he yungukire ese ni ngombwa kurongora none se uwari muri busheri we ntiyaguhaye nyamu bikaza kurangira gute ninda twarakundanye pe akajya nyongeza kama neza ubwo mbona ko ari musheri nyine ubwo waguraga inusa kongeraho indi nusu ejo ukaza ukagurikira akagonegeza indi nusu ibaze rero yaziguye inshuro zingahe sha yazima inshuro ntabara ubwo rero umusaruro dore nuyira ufite nawe wavuye no guhomba umusaruro singuye se umusaruro wavuye mu mwana ufite n'akana keza n'ukuri pe umwana wanjye anywa tunywa amata kugira ngo abe mwiza none se uyu munsi nta yitegeze ryo kuba mwabana ufite oya ntakubana reka kubera iki se kandi oya nge nta mugabo nshaka kubana nawe kurera uyu mwana n'ukwishyura inzu hakoze kugira ndabyimenye ese n'ujya ukumbura papa w'umwana wowe ukumbura se miki nshobora kuba narabyaye umwana
ubu noneho nago namwiteza areka ase ko nzi ko hari ukuntu bigenda bikagira urumva nkubu gushaka gusanga papa w'umwana burya na papa w'umwana atari hafi y'umwana burya nago umwana kurazisa nesa akorera ntago mazi namushatse yesu usajya baza guterura kana aramuterura iyo mbyiye yo nkaka muterura nagajya gusura mu rugo se naga afite ubushobozi bwo kuza oya baramukati ubu yarakenye nta mafaranga akigera eh ko yarakenye rero ubwo nyine inyama zo barazimaze busherura yifungisha bose nta mafaranga akigera suko anaje bavuga ngo abantu baje bavuga ngo ubukene ngo butuma abantu bashwana none ubashwanye n'umugabo kubera ubukene bwe nashwanye n'umugabo se twigeze tubara ntago nigeze nsira mwarakunda nyumurira inyama inyama zikaza guhomba urumva utaramukenesheje sha uriya nago twigeze tubana pe aba abukwe nange nkabukwange cyo kubana n'abagabo bikwikigiye nago bizi wowe bimeze bite zaba ngiye nyine kuko ingo z'ikigiye umugabo acaho n'umugore agacaho Square, square, Unga, Akagaruka, Yadi has, and Unda Kagaruka has. Genu Rajanumu Gori, Umugawaja Kukas. Agaitanawa, Tejamotagatam, Barane Sagategamot. Kajenda Kamurong or Akagaruka has. Umugawa Yata, you Kajenda Vito. Yatan in Rumva, Yamanip Jarib just quite in Umugawa with Turish. I said, Umugawan, the Sian of Gorukuru Munariaka, when Okunia Muchinuma. Why we menu this? Cereka utakarabye kinuka wabimenye we wabi oya we wabimenye we wabimenya wowe ubu ngubu ndumugore wankajya gusambana wabimenya wabwirwa n'iki se cyakora abagabo ngo bafite ubunararibonye kuri ibyo bintu ntago wabimenya rwose umugore afa gusambana gakaraba neza akisiga utuvuta gahita ajya muri dushi we mu rugo akisiga utuvuta agasanga umugabo agasanga mugore yicaye haramwindiva ntamenye ko avuye gusambana ibyo rero nabireba nk'ibikanere n'iseseme ngiye sinumve nashaka n'umugabo ubu wafashe umwanzuro uko utazashaka umugabo nakaraka nzarera umwana wanjye ndabona azagaruka abonye amafaranga kunyaka gutera indi nda ngiye na mugabo nubwo nabona ufite ibingana gute nta mugabo nshaka Zaya ngenda mbikore tapandiko. Ko nya numva ko yakana kabaye kamwe burya ngo ufite n'ufite. Zaya ngenda nkozeho bakozeho mita nigenda. Ugende bagire bate? Umugabo wapi? Ugende bagire bate? Abya gushaka umugabo kuri iki gihe. Wese umugore umugabo azajya kukaza avunike wenda n'urugero nka ufite umugore. Suri mu kazi. Ngenda umusore. Nyine umufite n'urugero. Suri mu kazi. Uvuye ku kazi ntuzi umugore usanze yicaye mu divashi zakaguru ku kandi yamanitse ari kuri a televiziyo kandi ubwo nibwo kihagera bavuye kumugira gute umuswe noneho ukibwira ko umugore yahoze aho agategura ameza ntumenye ko bamurongoye kandi yiriwe muri roge twakubitaniye mu marembo asohoka nawe wewe uwo nawe ubwo we waruvuye hehe nari mvuye mu kazi Eh wakoraga ku maroge. Nari mvuye mu kazi. Hoya nanye nari nimviriye mu kazi. Turakubita na soka. Akazi bwoko gise mwuka byarana. Asoka neza muri shambo ari gusoka. Turakubita. Ndamure adavuga ntari kiki. Kandi we shaza bari kuvuga iby'Imana. Nako nago nigeze mushyira hanze narabicecetse. Hari indirimbo ari ne San Jean numvise ngo biryo habisangiwe. Ngo biryo habisangiwe. Biryo habisangiwe. Yandiri mbadi nsana nago yize. Eh, na yize. Ese wemera yuko umugabo yaguharika akazana undi mugore akabatunga muri babiri wabyemera? Mu nzu. Oya niyo yabakodesheje cyangwa ka muri kumwe mu nzu. Unakodeshereje n'umugore. Nange mfite. Nago na perereza hano muba nkaza tukamenana. Wakora iki subwo? Kwa kuda basiramu babana n'abagore bangahe? Eh. Nge nago nabishobora. Kubera iki se kandi musagomba kubatunga akabayeze bingana. Usangira inyanya n'inyoni. Eh. Wapi? Ushaka kuba wikunda rero. Njyewe niyo mpamvu ntashaka umugabo. Kuko umugabo anciye inyuma twakwicana. Ubwo se ugwe ni umuci inyuma wowe? Eh? Ugwe ni umuci inyuma. Ci inyuma nde? Umugabo. Ci inyuma umugabo. Aho kugira ngo nyine wanci inyuma njye na muci inyuma. Eh, wumva ko umugabo ataguci inyuma ubwo we wamuci inyuma. Ubwo se ubwo kumva ko muri kungukira he mwese? Je nago nge na nkunda umugabo ucana inyuma. Si nkunda amagoro ku umugabo we. Umugabo abagabo nyine gucana inyuma urumva ko nirari.
yabimuteye ariko mwebwe mujyana y'ingeso n'ubundi mwa ngo abari ingeso shambi n'ubu ngo none aho biraneze mhm bireze pe bintu byo gusambana bireze kuri iki gihe none aho bagore basigaye bashaka abana bato nkawe bapfubura ugasanga ikigore giparitse rafa hariya tindashaka umwana inyamirambo sawo bantu baba inyamirambo ngo hari itsinda ryabo cy'abasore basandangiye ko ngo oyo ukajya ku nawe kwigupfubura Na ukajya gupfura inyamirambo biraha. Aho bafite ravu babahe inyamirambo koko. Baparika baragenda bagaparika inyamirambo bagashaka umusoro upfubura. Inyamirambo aba basore bapfubura. Babigize akazi. Cyane. Ese iyo bintu bibaho? Bitabaho se nago ujye byumva. Erega ari abagabo batazi kurongora abagore babo bigatuma babyuka batsi imodoka bajya gushaka aba bapfubura. Nabyo bintu wabikora umugabo wawe atabikora neza atanozizo nkingano Nge na mugabo nakubwiye na mugabo nzabana nawe nzagumana n'umwana wanje Cyaho zaba mansera rero Mba mansera se nakubwiye ngo nzajya mbikora nka tapandiko Uzajya bikora nk'iki Nka tapandiko Bikorwa uko zitapandiko bakoza ku modoka Nanjye niko nzajya mbikora Ubwo azizaho kuvuguza ufite umuntu n'umugabo ngo tubane mu nzu ni tapandiko no gukoza ubwo ubwo buzima uzabwigira ni imyaka ingahe buzima ikibi nuko urwara indwara uzanduriramo n'amasida dore prudence zageze mba nzifite umufuka wose uyizereramo yo nge mba mfite prudence umufuka wuzuye uzifite hehe mu rugo mba mfite prudence sha mwa basore mwe muzaze mbihere prudence prudence ziba zihari urumva Ubu ufite umufuka muru. Umufuka wuzuye. Kandi wavuze ko ibi bintu wabiretse. Mbere kase nari nakizwa, uretse ni inkizwa nzakubwira uze umfotore bari kumbatiza. Hako bose ndakizwa. Natungwa n'iki se? Nacuruje agapipi natungwa n'iki? Ariko wara. Niko natungwa n'iki? Niko dia. Ibintu bizagukora binkoraho gute kibi ni sida ubu ibintu byose bikora ngo yamata mba nanwe yamata mwana sukubeshya kandi ese inzoga wazinkweye ryari inzoga narazinkweye 2011 nubwo wazinkweye nako zarananisha ese undi wari kuzishobora ubu koko ntago nazishobora kuko noruha mu mugongo ufite ubwonko bworoshye Knowless mwirandangiza nkayoberwa inzira inyura wigeze usindaho umuntu nigeze kunywa ikintu bita nuza muzee wicaye urayize grandi sirarye niko bayita muzee wicaye narayinkweye nkajya mfata urufunguzo nkajya gucengeza mu nzu yo kwa nyiri byondo nzi ko ari iwanjye nibwo nahise ndeka inzoga narasinze nkajya njya gukingura kwa nyiri byondo ubwo nibwo wasinze bwa mbere muzee bwawe cyane nagurabwirirana ngo ubwe nko muri ruhurura ya ubu ngo besha inzoga na muntu kizinkwa buse wazibona hari aka video ko nigeze kubona kuri TikTok uvuga uburyo ngo wonse umwana ngo n'umugabo ari konka ngo ari konka irindi umugabo akonka ibere rimwe n'umwana agafata irindi umwana konka iri umugabo na se wo yari papa we yarinda eh Yari papa we yarinde. Wo ari we wese, ari papa we yaryo, nkari nundi wese yaryo. Mugabo yonki bere rimwe n'umwana gafatirinde. Ubwo se ugaye mashere kura yabona? Eh? Neso mugabo abashe gukurura amase abashe kurwanira n'umwana mashereka. Eh. Abashe kurishira fa karime. Ubwa nyina kaye bikarangira. Nashira karimi konye ariko ntago yonka nk'umwana. Ngo se yakonka amashere ku mugabo wakoga amasheka nawe yaba arimbwa. Nuko agata agata hanyene. Kandi wahombeje busheri yabandi. Reka reka nago nayihombeje da. None se ariko ibaze niba ushobora guhombya busheri yabandi utamuzoka. Njye sinamubyariye umwana se. Ese wacyasubira akagwiza izindi nyama oya ubu ngubu akorera abandi ubu ngubu akorera abandi waramuhombeje naramuhombeje none se siko byagenze akorera abandi nyine muyagiye gukorera bine bya buri munsi yego
cha wazamwemereye mukibanira n'ubundi ko mwa mwakunda cyana mugabo ncaka rwose wikomeza kumbwira kubana n'umugabo Yesu uzabaho gutyo n'imyaka umaze kugera koko ngeze imyaka 30 ubu urayifite yuzuye yuzuye top 30 aho kujya ncaka nakubwiye nzajya nkora tapana Yesu uteganya kuzabyara ngutundi twana katunga oya we ntabandi bana nabyara eh Gauda no kugenda ugeto bikoresha kwa muganga bikarangira. Cyane. Uriya niwe wanyuma ntawo ndi mwana nzabyara. Narabana. Yesu agarutse akabwira ati amafaranga yabonetse tuza tububa ku rugo. Naya afite. Mm. Ayo. Naya afite rwose. Shaho yavaho yavuye n'ubundi hejo hava nandi. Wapi? Kandi nawe ufite namvishe ngo ufite gahunda ngo yo kwigera ngo hanze ngo giye kwigera muri Canada. Njewe se? Hey. Nsubwo bushobozi ndabufite bwo kujya muri Canada. Ngo nayo nyine wazigira nka baba ndiwo muri Congo. Shareka nkubwire ubwo bushobozi ntabwo ndageraho pe. Bwo kujya muri Canada. Se ninde wanjyana. Ah nsubwo bifite umukunzi mushyashya ngo hanze siko numvishe. Oh hanze. Eh. Sha ndabafite baba mama bwo saba mama nibo banjyana yo. Oya nese wagira baba mama gusa nabagabo gira yo. Shareka nkubwire. Mm. Ako bwo bushobozi buse na ego ikiciro ndimo nago cyanyemereye kujya hanze. Mm. Ndi mu kiciro cy'ambere. Uri mu kiciro cy'ambere. Ariko ushobora kujya kwidekarisha runuka kivamo. Cy'ambere n'icyo ndimo. Kandi cy'ambere nago ujya muri Amerika. Ubu byararangira umwe ne gihugu. Mm. Shakya ko yakwambwa uzukuri nzashakisha umuntu bita Noheri. Shakisha umuntu bita Theogene amerezi donido yawe si baba bari hara muri ararumese ejo bundi sinagiye gukora ikiganiro tugakubitana ahubwo tukarebana nk'iyo yibaze nk'amagambo Noheri yakuvuga ukunangana nese ntajya mvuga ngomba nashunje iyo muvuze arabaga yibaze nk'amajambo n'ishaka yakuvuga ubona iki kiganiro uza amagambo azavuga azavuga mba nashunje kandi bo usize Trimusi mu rugo yuzuye cyangwa ikiganiro Kandi iyo wishize hanze abantu barakuvuga nose ngiye nago nagiye hanze abantu bakamvuga bamvuze ibingana iki Wabonye ibintu bamvuze Kari baranagutamisa kagwa amafaranga ngo uje kubeshya Oya wabonye bavuze ngo ndinda yango mu biziri kongo ndi iki ngo mfite abana batandatu hari no bavuze mfite abana batanu hari no bavuze mfite abana munani hari wabonye ibintu Cyarase si umugisha Iyo wishize hanze barakuvuga None wishize hanze Nishize hanze buriya baramvuga na Noheri nawe rero reka tumuvuge Niwe wizanye. Nahere niwe wizanye. Cyanzabaza ramutara tereta. Bazarongora ari akuru yabona ubushobozi se. Arara ku kamatora gagasambi ngo yabo. Urumva kuzi no mu buriri bwe? Mu buriri bwe nago mpasi kuko sinahageze ari kuwo yajyanye niwe wabivuze. Wowe ninde we? Uwo yajyanye yo. Hako ariko nuza nawe wagira ngo rikavukire. Hariya. Eh. None se Shawabyo. Niyo mpamvu uzabimukira bose ubwo se. Njewe ntabwo yabona ubushobozi bwo kurongora ari akuru. Ntiyabubona rwose Noheri. Ubwo azarongora nde rero? Azarongora uri mu kiciro nka cyambere nkawe. Ubwo ni wowe rero ko na ukirimo. Nase azajya kurongora umuntu ufite amamodoka, ufite amafaranga. Ese yose uri mu kiciro cyambere kuko utashaka kumwamaganira kure. Azaza muturane kwa kumwara natura. Nge nago mukeneye. Turaturanye rega tuye mu Kiyovu. Nanjye ntuye mu Kiyovu. Cyabaki? Cyabakene. Twese ni cyabaki. Ahagana he? Hari akagukurare senari. Kurero umuntu wishyira imbere ngo agiye kurongora hari akura ahubwo nta bwenge agera. Yarasaza akubona no hera tarasaza. Wabonye aka video kejo bundi? Mm. Wabonye aka video ke ari gutwika mu ari mu rutoki rw'abandi? Narakabonye. Ari gutwika mena n'amazi. Ubu nanjye azafata inkoni nk'uko yafashe inkoni ngo ajye se yaza mbwira iki ese ubona abandi atabataka njye se ko atanyataka ubwo nyine muraziranye tuzahura nzavuga n'ibindi umufite n'ibindi ubu hari n'ibindi mbitse nzavuga utarakabati wamye wamenye umuceri n'ubundi oya nzabivuga ubaye umubitse nzabivuga eh nzabivuga n'ibindi bintu afite ku mubiri ntavuze Eh ari ubusembwa bundafite kumubira ariko nimbi vuga sha noneho nimbi mena Hasa ubwo ahantu hose wagiye kugera ko kubwo nahe turagukemanga Uzamubaze ko nazi nita ko ryanje
Eh? Na yes. Mana ya. Karizi pe. Hagarizi gusa nuko iyo wishize hanze barakuvuga. Nareke tumuvuke tumwote. Tumwote kuko yarizanye ngo agiye kurongora mama pasteri. Mama pasteur nta bushobozi yabona usibye n'ubushobozi bwo kuba yamurongora no kwinjira iwe ntiyahinjira uzamubaze kwa hazi azaza wo mucumbikire nyine naga hazi naga si kwasiye arahazi azaze wo nyine nihazi azaze wanje eh gukora iki mucumbikire byagenze nabe reka reka eh uburire bwanje n'ubw'umwana wanje nanje na wundi Papa was Papa umwana we na buhiri bwa noheri buhari Papa umwana wawe se Papa umwana wawe nago azabinsabiye burenganza wese apfa kwikubita gutwe gusubira mpango eh sha gusanga arimo ikindi kintu ajaye arabanza kambaza eh yishyura ninzu arabanza kambyana arayishyura pe yo akarabanza kambaza tusenze Ugeta umubwira ngo iki? Ahita amubwira ati ngwino. Ati karibu.